Fata sha niko che hunga hari che we. Simbo. Anyuze. Ninde? Anyuze he? Ninde? Mfasha, mfasha, niko. Nyamuneka, ninde? Kirayi baba natwe. Isuri ntizigatwara umutaka uzeze. Wakampaye amasegonda. Oya, oya, waba uhohoteye umwana, bagufunga. Mudugudu mu nda. Bagufunga ukagira ute se ukamukubita arimo kukwigisha ibintu byiza? Papa. Eh? Waretse nkagusobanurira. Reka gusobanurira ariko. Egera hano mwana, humura, ntacyo agutwara. Mbega, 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 mbega umunsi we! Hari izuba n'umunsi pe! Ariko rero nyamwiza nagira amahirwe uyu munsi rwose mbonye imineke yo kwihera umugabo n'abana, ubundi bagasanga byose byahiye byatunganye. Ahubwo dusimbuke, iyo umuganda urangiye nta kindi kiba gisigaye. Mbega akazuba, mbega akazuba! Buri mwana ndamuha umuneke, umugabo ndamubikira nk'icumi ubundi. Ariko nanjye rero tumaze numva iby'iyi mineke. Ari niko, niko baba mufate sha niko che hunga hari che we. Simbo. Anyuze. Ninde? Anyuze he? Ninde? Mfasha, mfasha, niko. Nyamuneka, ninde? Kirayi baba natwe cya gikobwa cyawe ngo ni nyiragukura ibintu kinkoreye. Uhuriye nacyo se kandi? Ibintu kinkoreye kuko umugezi hepfo aha ngaha yize, uzi ko azi no kwambuka mwo kimaze none aha ngaha baretse duhirike niko none aha ngaha agiye kumubagira ibisiga. Ayiwe Simo, oya, oya, utambagira umwana we ukagira imana we. Ayiwe Simoni we, Simo, ariko utambagira umwana we ukagira imana, ubwo se Izo harajya kujya ugiye kuzica ujya tega. None se Simo, ubundi yakugize atagira mukuru ubundi? Harajya kujya. Wabanje ukambwira icyo urasarikwa. Unabaramo ukagira imana akoze ubu ndagira nde? Akoze Simo, wambwiye ikintu upfuye n'umwana koko mbere yuko nanjye unkubita koko? Eh? Ngaho ngwino nkubwire. Mbwira, ni ukuri tuzi. Erega ndagukunda. Ndabizi ko dukundana, ariko ikiguteye kuzu mwuzana ibibando muri uru rugo. Mbabarira nyine, ni nyiragukura wawe, dore niba ubu nteye ubwoba. Ngaho mbwira rero, akiza ate nyiragukuru? Nkubwire, mvuye hariya hakurya, urabizi nari nakubwiye nisigara ugira utwo utobatora, inzara irangije, hanyuma mvuze kureba ukuntu twaparanga. Nari nanagerageje, dore nari mbazanye n'imineke ngo muze. Mu kugera hariya kuri wa murima wegereye hariya ku mugezi, ngiye kubona mbona harimo abantu. Eh? Bakoraga iki? Umurima wanjye bari kuwushakamo iki? Ubwo bandangutse ngo Ehe. ngezeyo mbona harimo akagoko kawe. Aha kari karimo gakora iki se ako gakobwa? Ari kumwe n'utundi tunyeshuri. Dukora iki se? Ariko wanditse ukanze. Ndagira ngo ubimbwire. Bafashe amasuka, bafashe ibitiyo, bafashe ibyumva ntagikorera bari guhinga, bacukura imyobo. Gahore. Bacukura imyobo, abandi ibiti, ibiti. Bahagize, umva, imirwanyasuri, bacukuye imiringoti maze isambu yose. Noneho barangije, umva agasuzuguro kabo. Aho bacukuye imiringoti, iruhande rwabo igiti, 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 igiti. Byose bagenda babiteramo. Isambu yose bahinduye. Wabibonye nyiragukura n'abo bantu? Umva, twajyaga twezamo imifuka 5, Eh. no kugira ngo uzezemo ibiro 15 by'ibishyimbo bizakubana bahati. Simo, reka nkubwire, niba ari ibyo babonye barimo gukora, njye ndumva ahubwo abo bana mbashyigikiye pe, ndabashyigikiye. Niba baturwanyiriza isuri se bagateramo ibiti bivangwa n'imyaka, urumva atari bwo twari buzabikore? Eh? Barakuroba. Bandoga iki ko ahubwo abo bana bakoze neza? Bo bayisambu bayishyizemo ibiti, bacukuyemo imirwanyasuri, bafashe itaka ryo hasi barijugunya hejuru. Urumva uzahinga igishyimbo kigahera, washyiraho isaka rikahera, no kubanza hagashyira umwaka hakajyamo ifumbire akabona kwera. Ariko reka nkubwire Simo, ahubwo tuzeza neza, njyewe mbikubwire. Twarwanyije isuri, ubwo urumva rero noneho tugiye gusarura imyaka myinshi. Ni ukuvuga ngo nawe ushyigikiye abantu bacukura imirwanyasuri? Kubashyigikira gusa se ahubwo, hari no gushyigikira gahunda nziza y'igihugu yo kurengera ibidukikije. Ibintu byinshi nakumvise, nawe ufite imyumvire nk'iy'umukobwa wawe. Ahaha, ariko ntabwo nakurenganya. Cecekesha simo, utajya witabira inama. Ibyo byose barabivuga mu nama, ntabwo bari guhora abana ubusa. Mu nama se, mu nama uyu muntu ushaka kuvuga iki? Ariko reka nkubwire simo, tuza rwose ubanze wumve. Gitifu mu nama yaravuze ngo mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije tugomba kurwanya isuri, tugaca imiringoti, tugatera ibiti bivangwa n'imyaka, maze nawe none urimo urabirwanya. Kohaba rero ubwo urashaka kumbeshyira rero, ubwo rero umva, nubwo ntagiye mu nama, ndakurikirana nkagira uwo mbaza nti: "Gitifu ni iki yavugiye mu nama?" Ngaho mbwira. Itonde se. Gitifu yaravuze ngo umuntu wese ufite ubutaka agomba kuba afite n'icyangombwa cy'ubwo butaka. Yego simo, ibyo yarabivuze. Wumva cyangwa? Arongera aravuga ngo umuntu wicara akagenda agatenga amaranga afite ubutaka nta cyangombwa cy'ubutaka afite, ati ushaka uwo mumwihorere. Nibyo yarabivuze. Arangije yashimangiye ngo iki? Yaravuze ngo ito, tega amatwi. Ndi kukumva simo. Yaravuze ngo igihe cyose ufite ubutaka butakwanditsweho ntabwo aba ari ubwawe. Ubutaka bwitwa ubwawe iyo wigize gute? Sasa kuki uvuga ngo ntabwo nagiye mu nama? Igenda abaturage bose bari barabizi, bari kubyumvaho. None se? Ibyo nanjye rwose ntabwo nguhakanye. Wapi? Gitifu yarabivuze. Tugaruke, winjijishe. Ndavuze ngo ubu none genda ushake igitiyo, ushake isuka, ushake amajago, uhite ujya iriya mirwanyasuri, uhite uyisiba. Ahubwo reka mbizane, hanyuma duhite tugenda tujye kubungabunga ibyo bidukikije, turwanye n'iyo suri. Ntabwo ntimunyumvira, ndavuga ibintu bizima akabicika kubera ubuswa bwe. Biriya biti genda ubikuremo bitaramera, ubimvura iramutse iguye bigafata. Ariko mana yanjye! Nta ariko mana yanjye. Ariko simo! Ntasi kandi rero mbega ukuntu ugenda. Ukagira imana, urumva gahunda yo kurwanya isuri itatureba twese? Jya va. Jya va. Reka njye kwitekera cyo kureka, ntabwo njye nabivamo rwose nibutanyuma. Reka ngende. Ariko uraryohewe. Uraryohewe. Iyo wakira ikote ryawe simo, Irukanka. Akira ikote ryawe. Ariko simo, ubu nzakugira nde koko? Ariko mwaba mwebwe mwangishije ibintu turi gupfa. Kandi nagukubita, kandi ndagukunda, nagukubise. Simo, waba undenganyije pe, waba undenganyije rwose, mbabarira. Iyi gahunda yo kurengera ibidukikije tuyiteho kuko natwe iratureba, ariko ibyo bintu byo kwikubita waba umbonye ubusa. Kamubwire, nubona kariya gakobwa kawe ukomeza gushyigikira, umva, birashira bishira bishituka, kazagaruka mu rugo. Imana ipfa, umva agakobwa sha iwanyu aho ugiye uzashakira umugabo, ntuzagaruke mu rugo rwanjye. Ariko simo! Ariko ibice. Cy'inkoni izamba rwose, umwana agaruke mu rugo, we na bagenzi be bari kudukorera ibikorwa byiza twakagombye gukora. Ariko ibi ni ikira? Urameza hano mu buhe buryo? Urameza hano mu buhe buryo? Ariko ni gahunda nziza rwose, ahubwo sinzi impamvu utari kuyumva. Reka njye Wari kubyiza. kurenga iki kirenge usaza ukoma hano. Mama we, munsabire mwakagira imana. Ariko simo, uramenye ntumbage umwana, uramenye rwose. Ubu nanjye ngo nyiramwiza nzanye imineke. Ndaje mbizane mu ruhame. Ngo nje guteka, none umugabo nawe ibintu byo kurwanya isuri ntabyumva. Mwana we, kandi biturindira ubutaka, bikarinda ubwo butayu. Mana, bikaturinda agasi. Mana we, mva bantu mwashatse mube munsengera, ibintu ngiye guhura nabyo ntaye n'umutwe. Gusa ubundi Mana iragukura, mbabarira byinshi kuko isa mubonye we, ariko n'abo bana bingana mva. Suzugura none n'amasuka yose wayahishe sha. Tonde, niwayahishe, niwayahishe igituyo kiri. Igiti Wabitije. Ahandi hirya mu gikoni niho kiriya, niho kiriya. Nanabimenye ngo uyu munsi ngo biramba kumukora ngo imirwanyasuri, ubwo wasanga Ntabwo ubibonye se? Nabyo ngo bakoze imirwanyasuri uyu munsi. Wantangira ibikoresho. Rwose none umwana yarambwiye ko bigira muri ibyo bikorwa. Ntabwo mparenga, simparenga, ntabwo mparenga pe, ntabwo mparenga rwose. Noneho rero uragenda kujya kwizana. Reka ngere kubireba. Ariko ubundi mukobwa wari hehe? Umukobwa wanjye se niyo yagiye gukora kuri wa murima wacu. Ibyawe nawe kubizi. Kubizi. Nyine Abahano mwiriwe. Mwiriwe. Ba Simoni mwiriwe. Ubwo uramutse wita ari nk'igikomane n'abakohereje wakazana ngo hehe kikinjira mu nda ukazakijyana. Hano mwiriwe. Mwiriwe. Yego mwiriwe. Eko mudugudu. Amakuru ni meza. Ariko warabyibushye. Ariko urakenewe. Yewe umva abaturage uru ni urugero rwiza ku baturage. Muraho neza Simoni. Mukomere cyane. Muraho. Muraho neza. Yego. Iheza kuzwa. Igira nyirabagabo. Muraho. Asalamu alaikum. Simoni, amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Ni meza ko iwanjye na nyiramwiza wawe ni meza rwose. Ubu turapengamaye. Uyu rero mukunda nk'inkima uko mureba uko nguko. Yego. None se ko nturutse munsi y'urugo numva musakuza muvuga ngo imirwanyasuri ibi bindi muvuga mwari muri mu gikora mvuga musa nk'abatongana. Dutongana se? Shushu be wanjye gatongana. Madamu mwana pose. Ahubwo uyu munsi yankoreye agashya aritonze ntabwo atari kuko Wazantembereje nanjye nkareba ibyiza by'u Rwanda. Mbese urashaka kureba iki? Urashaka ko mutembereza? Kandi ndashaka kimwe na mushirarungu ngo mu bisi byawe kwa nyagakecuru. Ariko si wowe neza bitatse u Rwanda byo ni byinshi mwatemberera. Nanjye nkabwira waretse nko kujyana muri parike nationale y'Akagera, nkakwereka ishyamba rya Gishwati, nkakujyana ku rutare Rwanda, kwibuye ry'abagenge niba ari rya Kamegera hose nkamutembera. Nibyo usanze turi kumwe rwose nawe. Reka kubeshya Simo, reka kujijisha umuyobozi w'umudugudu. Ikigaragara nyiragukura byose abibwiye umuyobozi w'umudugudu. Yabimbwiye byose, ahubwo ndagira ngo menye icyatumye umenesha umwana w'ingumugana gutya akiruka akaza kunkorosa. Habaye iki? Uvuye wa mukobwa? Kureba mudugudu. Kureba nde? Mudugudu nkamubwira ko wambwiye ngo singaruke mu rugo ko wasanze njye na bagenzi banjye turi mu gikorwa cyo kubungabunga ibidukikije mu murima wacu. Reba hariya, reba hariya. Simo. Ariko Simo wabaye ute? Wagiye ugabanya amahane bakakubwira. Nta soni. Reka mudugudu. Reka noneho njyewe mbishyire hasi byose mbivuge. Ubwo agiye kumfatanya na nyina. Reka noneho mbikubwire mbishyire. Ntabwo bagufatanya rwose mbwira. Mudugudu. Njyewe ibaze kugira ngo isambu yanjye. Uyu mukobwa agenda afata abanyeshuri bajye mu isambu yanjye, nibarangiza bacukuremo imiringoti, nibarangiza bateremo n'ibiti. None ndafashe kaba kari twiruka nk'ingeragere kacitse. Mudugu nawe mbwira ubu nzongera kweza miki ko bahinduye ishyamba. Ibyo ni byo babajijije, ukabura kubasengerera ko bakoreye igikorwa wowe ubwawe wagombaga gukora ko kurwanya isuri mu murima wawe. None ushimishijwe nuko isuri izaza igatwara ubutaka bwawe bwose, iwawe hagasigara ari mu butayu. Mudugu kubanza usigaye urya hagasigara ari ku gasi, nta kintu na kimwe usigaye urya ruswa nawe. Oya ntabwo ari kurya ruswa, ndakubwiza. Nurazigishyira amafaranga. Ahubwo bariya abantu basengerera ubagurira agafanta rwose, bakora ibikorwa wagombaga gukora. Nuko papa yanze kunyumva yaje noneho asanga bagenzi banjye kubera ko twatangiye nyine icyumweru cyahariwe kwita ku bidukikije. Yego. Noneho njye na bagenzi banjye tubana muri club yo kubungabunga ibidukikije, turavuga ngo dufashe ababyeyi bacu tujye mu mirima yabo turwanye isuri rwose, dushyiremo imiringoti, duteremo n'ibiti bivangwa n'imyaka. Isambu yawe. Wabyumvise? Papa nsanzemo aramuhotera, aravuga ngo singaruke hano. None se papa wipapasa papa papa papa. Waretse umwana akakubwira. Oya. Reka umwana agusobanurire rwose. Watujije Simo, watujije. Tuza Simo, tuza umwana akubwire. Utazeza byinshi. Wa- None se ubundi isuri ntizigatwara ubutaka uzeza? Wakampaye amasegonda. Oya, Udusegonda utu. Waba uhohoteye umwana, bagufunga. Mudugudu mu nda. Bagufunga ukagira ute se? Ukamukubita arimo kukwigisha ibintu byiza. Papa, Eh? waretse nkagusobanurira. Reka gusobanurira ye. Egera hano mwana, humura, ntacyo agutwara. Ndamuzi, turabona. Oya, humura. Oya, ntazagira umwana. Esire nyankaragata kora. Ako Simo, watuje. Ushatse abantu bavuga ibyo uvuga. Ariko se n'umuyobozi ageze hano, nabwo uracyafite amahane? Mudugudu. Papa, nyine urumva guca imirwanya, tumwegere, ntabwo ukubita. Muvugira aho ngaho arabyumva. Ngwino, humura, ntabwo agukubita. Ah, ndamuzi ariko. Oya, humura, humura, ntabwo agukubita. Papa, reba, guca imirwanyasuri cyangwa se amaterasi, gucukura imiringoti, gutera ibiti bivangwa n'imyaka cyangwa se gutera ishyamba, uri kubyumva? Mbwivuga se ni ko. Byose rero no gufata neza ubutaka kugira ngo bujye buruhuka, ni mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije hashingiye ku ihindagurika ry'ibihe. Wabyumvise? Kubera ko ibihe ntabwo mujya inama, birahindagurika. Kandi papa, Ntabwo uri kubyumva, Simo. utabyitaye, uri kubyumva, isuri yazaza igatwara, ikagira igatwara ubutaka, tukazasigara ku gasi. None se ubundi Simo, utijijishije, ubutaka bwa mukuru wawe ntabwo isuri yaje ikabujyana bwose, igakubita mu mugezi, Ese nyine. agahinduka ubutayu? Ubu hari ikintu akeza. Wibinyibutse. Mudugudu. Ubu mwene mama inzara igiye kumwica. Sibyo bakubwiraga? Agiye umva. Ya mvura yaguye ubushize. Yarakugendeye. Ifata ibicupa biri ku musozi. Ifata ibiparasiti, ibijerekani. Ifata ibishashi. Ifata ibiti. Ifata amabuye. Nepfo mu mazi. Ubutaka bwose buragenda. Ubu ngubu harimo ikinogo, ubutaka bwe bwaragiye, ni ugutungwa. Kubera ko atigeze arwanya isuri ngo ace imiringoti mu murima we, niyo mpamvu byagenze gutyo. Wari uzi yuko 40% by'abatuye isi bagirwaho n'ingaruka mbi yo kugira gutya gutya ubutaka bukagenda? Bagirwaho n'ingaruka mbi z'iki? Ubwo ni ukuvuga ngo biriya mwakoraga, Bagirwaho iyo mirwanyasuri. n'ingaruka mbi z'iyangirika ry'ubutaka. Nari ntegereje ko wuzuza interuro yanjye, none Kandi ntabyo azi. Ubwo imirwanyasuri n'ibyo biti bifata ubutaka. Cyane rwose, ukageza ukazabona umusaruro ushimishije. Ariko si ubundi Simo. Ni uko utabyitegereje ibiti twateye. None se ruriya rubingo twashyizeho ntabwo amatungo arurya kandi rugafata n'ubutaka? Ariko uzi uko ari byo koko. Nibyo. Nanjye Ariko ndi ubundi kugenda urabizi mbyumva. neza ko uyu munsi tariki ya 25 ari umunsi twatangije icyumweru cyo kwita ku bidukikije. Wari ubizi? Ahubwo Nanjye njyewe narebye. si insanganyamatsiko. Tubwire mwana we, ariko nicyo ngukunde igira hano. Ariko Umwana nawe Umwana wawe arasobanutse. Harya ngo mubyigira muri club? Intego yo kubungabunga ibidukikije. Ariko rero uyu mwana ni uwase. Uhabyarwa na Simoni ukaba injiji. Musa musa. Mbwira mwana. Papa, nyine mbere yuko mbabwira insanganyamatsiko, mbabwira wo kubungabunga ibidukikije. Rero tubungabunga ibidukikije, urabona ko wafashe umugezi neza, twese tukabasha kubona amashanyarazi. N'ubundi rero tubungabunze ibidukikije rero neza, ni ukuvuga ngo ubutaka twabugumana. Ntabwo bwatwarwa n'isuri. Ariko wamugana nibyo. Iyi ntabwo bwatwarwa n'isuri, ubwo tukaba twirinze amapfa. Noneho rero n'inzira y'urusobe rw'ibinyabuzima nabyo bikabasha kubona ubuzima. Umwana Yego, mwana n'uwanjye. wa nibyo. Ariko rero hari ibindi. Ariko n'uwanjye. Reka Wari nkubwire, wamwanze papa. aho muyihere mutware umwana uje Iyo gutya. bibungabunze neza ibidukikije, icya mbere tubona umwuka mwiza tugira gute? Duhumeka. Aha nawe urabeshya wa mwana we. Umwuka duhumeka utangwa n'Imana wa kane we gukosa. Nibyo, utangwa n'Imana, papa. Ariko rero iyo batwitse amashyamba abaturanyi bacu cyangwa wagiye kubafasha, buriya ikirere tuba tugihumanyije, ndetse n'ibiti ntibibashe kuduha umuyaga ngo tubone umwuka mwiza duhumeka. Urabyumva? Ibyo ntabwo nari mbizi nabyo. None urabikora. Umwana akubwire. Komeza umubwire. Noneho rero iyo twabungabunze ibidukikije, ya nzira y'urusobe. y'ibinyabuzima nayo ibigize gute? Ibisagamba, kuko ntabwo ibibona ibijya kubyangiza. Noneho nyuma yaho rero tukaba dukumiriye amapfa, sibyo? Yego. Ndetse n'ibiza byaterwa n'iki? N'isuri cyangwa se inkangu. Ntimukambeshe, mwashisha tashigeka erega nagateze amatwi Ntabwo ndi kukubeshyerega, papa. Nubashe wowe. Ariko se Simo, Nubashe wowe. washaka kubwira Nubashe wowe. Oya. Simo. Reka maze abantu hano. Nimwe mwigi murumva igihe aka kana kambeshe.